Linda Priya ndetse n'umugabo we bakaba basabye imbabazi kubera kuvuga badakaraze ururimi. Ni inkuru imaze iminsi icicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho Linda Priya ndetse n'umugabo we bamaze gusaba imbabazi ku bw'amagambo akomeye cyane bakoresheje kuri murumuna we witwa Nkusi Queen. Bari bamaze iminsi rero bakozanyeho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho rero bamushinjije kwinjira cyangwa se kwibasira urugo rwabo. Izi ngizi rero ni imbabazi, bakaba rero bazisabye banyuze ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bakoresha. Bavuga ko rero mu by'ukuri bari barababajwe cyane ndetse kandi bararakajwe cyane n'ibyari byabaye, ndetse bakumva ko Nkusi Queen yari yabinjiriye mu rugo rwabo. Bakaba rero bavuze ko mu by'ukuri batewe ipfunwe n'amagambo bari bakoresheje bihaniza Nkusi Queen.